mwami wacu ratwa kwisi hose Yesu we Yesu ganje mu buzima ijoro umva nta wundi ushaka umutima wawe umva nta wundi ushaka bwiza buruta ubundi nzakurutisha bose feza we nukuri aragukunda Feza ndagira ngo wegere Leopold komeza iyo njyana nta kibazo komeza wegere Leopold mufate ku rutugu umugabo ujya guhana wariyegaha Feza ko yagukunda karusha kumukunda Leopold yakubura amaso akakubona Leopold we umutima wawe nta wundi ushaka umutima wawe umva nta wundi ushaka isi irazenguruka amagaju injyana yakazenguruka Feza we nukuri aragukunda isi irazenguruka amagaju injyana yakazenguruka Leopold wakubura amaso ukamubona Leopold we wakubura amaso ukamubona wakubura amaso ukamubona mwijuru riracyaye ubone bibiru ndabona umurera usa n'umuseke weya ndabona n'uwera yakenyeye robe ndabona ababyeyi bateze ingore ndabona abasaza bakenyeye imishanana bishimye uzaze azurorurare nanjye nizanzaze azurorurare nanjye nizanzaze ahubore mutima wami bazababwira ko iwabo bamubuze namaze isaha nibaza byinshi sinababwira ukuntu numvaga merewe burya bageti urukundo n'inzara kandi twavuye kwica
izindi zose uzagukunda nawe uzajya umukunda zuba icyo mfasha cyose nyiramugamire namutekereza kigacika na kimwe umushyitsi munda umutsi urameneka kigarane naho warwaye paralize buryo bageze urukundo turagira usaba baje gutanga impano duhana umwanya tujya ku murongo twese tujya ku murongo abantu bakora na raporo bajya ku murongo hano n'abari inyuma y'abandi bajya inyuma bajya inyuma bajya inyuma twigira inyuma tujya ku murongo cyangwa batanga impano abakora na raporo mu gihe ngo dufate ifoto imwe hanyuma tugende umukuru wabo umuyobozi wabo natwa mu mwanya muri tumwe jya kwa muganga mubwire ibyanjye ambwira yuko indwara yanjye atayikiza amafederiga na sipiride ubona byahamura na kimwe byo marira burya abaketi urukundo ni indwara kandi nzavuwe yakwica nk'izindi zose uzagukunda uzagukunda cyane watu urasirazuba uhereza imirasire yawe yirukane umwijima umucyo utahe mu mutima wanjye uragahora uri mutima iseko yawe iragahora igeye batarakubona yasaga nkaho yari mu mwijima amasegonda abiri Ego murakoze rimwe natwe duhagaze hano twiganye na Feza ariko twanabanaga mu muryango w'urukundo witwa One Partner One Love bisobanuye ko nyine turi abunganizi kandi bafite urukundo rwinshi so natwe twaje kumwereka urukundo Feza rero turakwifuriza ibyiza byinshi n'umuvandimwe nawe turamwakiye mu muryango mugari w'abakunzi b'abantu bose so murakoze iya tariki ngiyi irageze mwiyemeje wo kubana yo n'umugisha w'Imana kubona umugore nkawe n'umugisha w'Imana kubona umugabo nk'uyu gukina abyero ngo bibwire ababyeyi dusinyire mu rukiko uri umugore w'umutima uhaye umutima wanjye neza yego DJ urakoze uyu mwanya turagera tuharire ababyeyi biganye na mama wa Feda biganye Apikil umusanze ntago ifoto ntago bayifashe yego twiganye Tena na Feza twese twabaga mu muryango umwe abo babyeyi batambuke begere hariya noneho rero twabanaga no muri classe twumvise kare babahaye inka noneho twebwe nka classe twamwemereye ubwatsi bwo tuzamuzanira ntabwo twari kubuzana aha murakoze cyane natwe tumusabiye ubwatsi ahubwo rero abo babyeyi batambuke biganye na mama wa Feda ababyeyi mu gihe bitegura reka twakira umuryango wa Prosper Manikuze na madame Prosper waturutiye
benshi mwiza we uri umuziranenge uwo mumata batezere yewe porosiperi urahora akoma mbega shenge urahora akoma igihe zaba ndi kumwe nawe umunezero mwinshi cyane ikiganza cyawe mubi cyane turagerwa yo mubabaro yewe feza wacu waturutiye benshi mwiza we uri umuziranenge uwo mumata batezere yewe mbega feza urahora akoma famiye Protereka tuyakire mujye imbere mutanga izo mpano kandi inshuti family zikorana na Prosper zigira imbere inshuti family mwigira imbere mutanga impano mwageneye aba bageni ntureba bati ariko impano mwayiha amashyi mukagira impano amashyi menshi mukagira impano iriya mpano isobanuye byinshi cyane mugerageze ijye mu ifoto feza utyo niba uzi guterura abana ukagira impano we tuhanagura ayo marira we nzaguhoza tubonanye simi ryanjye ubane n'Imana izabuze umuhogano yewe feza wacu waturutiye benshi mwiza we uri umuziranenge uwo mumata batezere yewe Paul urahora akoma yewe Paul urahora akoma yewe babyeyi mwese murahora akoma ahubwo rero inshuti family mutambuke mwegera imbere umuyobozi wanyu reka tumuhe indangururamajwi umuyobozi wanyu eji akiri mujye ku murongo dufate iyo foto mujye ku murongo neza ijambo ugiye kuvuga rijye mu ifoto inshuti family mujye ku murongo izi inshuti family ni umuryango ukorana na Prosperi ndetse bakaba n'inshuti za Leopold bageni bacu kandi bageni beza ngira ngo iyi ni impano twabageneye kandi impano ibakwiriye ubutumwa bukumiyemo ndetse n'ibindi muraza kubisanga aho muramusoma ka kandiko kahishwe haruguru murakoze ahubwo rero komereza aho nzinzi wazigewe burya umugabo nusoza ubutumwa bw'abamutumye ntanegamishambo ahorana umurava mu byakora byose rw'umwana w'urwanda aharanira ubumwe bw'abanyarwanda ahubwo rero Paul ku rugamba yaritanze aharanira ubumwe bw'abanyarwanda bafata ku rugamba n'indashyikirwa umugabo nusoza ubutumwa bw'abamutumye ntaneganwe ijambo ahorana umurava mu byakora byose rw'umwana w'urwanda aharanira ubumwe bw'abanyarwanda iyo ni inkumi rw'ikinagata musabe kurihe image twazigenda omitaraye zizirare ahubwo ahubwo rero uko mutubona aha turi urungano rw'uyu mubyeyi wa Feza twiganye muri segonderi murabona ko ari ibyishimo kuba tugeze mu gihe cyo gushyingira tukaba rero ari ibyishimo byinshi dufite n'umunezero kuba tugeze kuri etape y'uko dutangiye gushyingira tukaba twifuje kuza gushyigikira uyu mwana wacu w'imfura utubimburiye muri ibi birori tubifurije urugo ruhire ahore mwongera mu ntizi ibiganza umukobwa yaraduteturuye cyane aratunejeje cyane kuko akoze ibintu biteye ubwoba ko umunezero rero twaramwishimiye cyane
kandi turamushyigikiye ijana ku ijana, ndetse n'abandi bakobwa dusigaranye barebere kuri we, maze nabo bazaduteture ntibakazadukoza isoni. aho rero tukaba tunezerewe cyane nuko umukobwa wacu yaciye mu nzira y'umucyo, bikaba bitunejeje cyane. Imana imuhe urugo rwiza, izamuhe umuhungu n'umukobwa, uzamuhe inka, izamuhe ndetse n'ibindi birenze, n'imodoka izayimuhe. Turabishimye cyane kandi turanezerewe. reka dufate iyo foto hanyuma dusaba shangazi wa Feza na nyina wabo bahaguruke batambukire rimwe, baze batambuke. hari mu dusimba twiza, hari mu tunyoni twiza, turirimba mu gitondo twese. iyo nazaga iwanyu sinyewe nzanywe no kugusura, wamfataga neza cyane, wanzimaniraga neza, ukanganiriza cyane, nkumva nshaka kuhaguma. ahubwo rero numva nshaka kuhaguma. uwo ni Leopold. Leopold, ngo hari n'impano wageneye anti. impano wageneye anti nayo yimuhe, ijambo riraza kuvugirwa rimwe. uwo wageneye umuhamagaro yimuhe. iyo mpano banza uyitambutse, Marina ari agufashe. itsaho gake nta kibazo, reka duhe umwanya anti, amasegonda nk'atatu. anti we twongeyeho rimwe. turishimye cyane, twishimiye kubona Feza umwana wacu yimariya kuri uyu munsi, akimariya n'umuntu twizeye, umuhungu wacu muri famiye dukunda cyane, twizeye kuva tukimumenya kugeza kuri uyu munsi. so mbifurije byiza byinshi biri imbere, muracyari bato, isi ni iyanyu, ibyo nabaha byose nabibahaye, aho nari mfite nk'ijana nazibaha. muzabyare, muheke, muhirwe, tubifurije byiza byinshi. ubwo nazaga iwanyu nzanywe no kugusura, wamfataga neza cyane, nanjye narasezeranye, none nawe arasezeranye, biranejeje cyane. Imana ishimwe kandi Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. yewe icyo niyemeje ni ukuzabana nawe, tukabana neza, nubwo hazi iki, nubwo byagenze, byagakomeza mwikundire. nagira ngo duhamagare famiye Ntirundwa Denis batambuke muri iyo njyana, batanga impano za muri iyo njyana. yewe kuva nkikubona namenye ko ari we bucura mu bakobwa b'iwanyu, ibuka amaboko ambwira ati nguhaye akana kanjye kanyuma, uzagafate neza nikazahogore. Feza we humura rwose tuzarushinga rukomere, ababyeyi nabo barabyifuza. undi inseko yawe we, ukuntu ukuntu nyitaho, uri akazuba ko mu musesa. ya usa n'ababyeyi bakubyara, nizo ufite igikundiro. reka ngurate arikwiye, uri ibanga rizwi na bake, ni wowe mahirwe yanjye we. icyo Imana
yifatanyirije nawe ushobora kugitanukanya bakundana ubuzima bwanyu bwose maze mwibanire gushika gupfa ikimana yifatanyirije nawe ushobora kugitanukanya muzakundana ubuzima bwanyu bwose maze mwibanire gushika gupfa aho rero Haleluya. amena Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Duhagaze hano nk'umuryango wa Ntirungwa Denis duhagarariye muzehe udahari ku muzukuru wacu. Nukore. Uyu ni umuzukuru wa muzehe, ni umuzukuru wanjye, ni umuzukuru wa famiye yose yo kwa Ntirungwa Denis. Ubu rero ni umuryango wa Ntirungwa Denis, buri wese uri hano ahagarariye umudamu wa Ntirungwa Denis. Ntiwumva amashyi menshi cyane tubashimira. Fata iyo foto duhamagara korari Sainte Freme Feda aririmbamo. Zamuri iyo njyana.